But I was the church. I was the makanisa madini kubaho kwa shatse bikaba ikibazo ariko ntabwo ari cyo bareba nta nubwo bisa n'ibyabo nabanje kuvuga by'abafite uko bameze. Imyaka ine iratambutse Leta y'u Rwanda yari yarafashe ingamba zikomeye zo guhangana n'icyorezo cya COVID-19. Hari yashize amasaha make cyane itangaje ko umugabo wo mu Buhinde yarageze mu Rwanda ku itariki ya 8 y'ukwezi kwa gatatu bamusangamo iyi virusi. Icyemezo cyaje gifite ibindi bikorwa kibanziriza. Abayobozi b'amatorero n'amadini bari basabye yuko hatekerezwa ku buryo bafungurirwa kugira ngo bashobore gusubira mu mirimo y'itorero n'amadini yabo. Mu kiganiro na Radio Rwanda icyo gihe Minisitiri Shyaka Anastase wari Minisitiri w'Ubutegetsi bw'Igihugu na Dr. Ngamije Daniel wari Minisitiri w'Ubuzima bavuze yuko izi ngamba zirimo ifungwa ry'ahantu hasanzwe hakurira abantu benshi mu Rwanda. Icyo gihe bavuze yuko amashuri guhera ku y'incuke kugeza muri za kaminuza ndetse n'isengero zose zifungwa uhereye uwo munsi nyine umuntu wa mbere yagaragarwagamo COVID-19 kigera mu Rwanda. Igitambo cya misa cyo ku munsi wo ku cyumweru cyanyuze kuri radio na televiziyo by'Igihugu. Igihe kiregereje ndetse ngiki cyageze maze abasenga by'ukuri bakazasengana Imana Data umutima utaryarya kuko abayisenga batyo ari b'Imana Data yikundira. Imana ni roho bityo abasenga bajye bayisenga by'ukuri bayobowe na roho. Nuko abantu benshi cyane baremera babitewe n'ibyo yababwiraga. Babwira wa mugore bati ntitukemezwa n'ibyo watubwiye natwe twamwiyumviye kandi tumenye ko ari we mucunguzi w'isi koko. Iyo ni ivanjiri ntagatifu. Urasingizwa Kristo. Byari ibihe bidasanzwe ariko kandi byari ibihe binagoye cyane. Aha bisa naho byumvikanaga neza yuko gufunga insengero n'anose ahura abantu benshi mu Rwanda byari bifite inshingiro kubera uburemere bw'icyorezo cya COVID-19. Icyo gihe wari Minisitiri w'Ubutegetsi bw'Igihugu Bwana Shyaka Anastase yavuze yuko abakuru b'amadini nabo bumvise uburemere bw'iki kibazo u Rwanda n'isi byari bihanganye nacyo. Muri izo ngamba Bwana Shyaka Anastase yari yavuze yuko aho bishoboka abakozi bagenda bakorera mu rugo imikino n'ubukwe bigasubikwa ndetse abagize ibyago no gupfusha umuntu bagashyingurwa mu bundi buryo bwihariye. Mu Rwanda icyo gihe ishyirahamwe ry'umupira w'amaguru mu Rwanda Ferwafa naryo ryatangaje yuko imikino igiye kujya iba nta bafana bari ku kibuga, naho ishyirahamwe ry'umukino w'intoki wa basketball mu Rwanda Ferwaba ryo risubika imikino. Birasa n'ibigoye cyane kubyumva ndetse no kubyakira kuko icyo gihe kukwirinda ubucucike muri za resitora n'amasoko no kujya mu isoko hari icyo abantu bagiye kuhagura ntabwo byari gupfa kuhajya gusa kubera uko ryaremye rwa intara n'izindi ntara. Muri gahunda zo gutwara abantu mu modoka za rusange Minisitiri w'Ubutegetsi bw'Igihugu icyo gihe wari uwo Professeur Shyaka Anastase yavuze yuko nta kugenda abagenzi bahagaze bizongera kubaho ko abagenzi bose bazajya bagenda bicaye. Icyo gihe Dr. Ngamije wari Minisitiri w'Ubuzima yavuze ko izi ngamba zikomeye zose zizafasha cyane mu guhangana na COVID-19 nako ni coronavirus. Atanga urugero rw'ahandi avuga yuko ngo zatanze umusaruro nko muri Hong Kong ndetse na Singapore. Tugiye gukorana urugendo ruva hano muri gare mpuzamahanga ya Nyabugogo twerekeze mu majyepfo. Inkubiri yo gufunga insengero mu Rwanda muri umwaka 2024 ihuriye he n'inkubiri yo gufunga insengero amasoko n'amadini n'andi hano hose hura abantu benshi byakozwe mu mwaka w'2020. Abantu mwirwa muri mu ngo Yerusalemu mu rwa mahoro utarigeze nari mugira amahoro kuva waba ariko nyo ngo ye Yerusalemu mu rwa mahoro ariko kuki ninde waturoze by the way mu kanya gato ubwo njya sindimo ku introducing ku by'amadini ndagerageza ku mpande zose kugerageza kureba amakosa ndetse n'icyo nitekereza ko cyakorwa kurushaho. Icyakabiri ndasaba abantu bareke kuzana uburakare babwitiranya n'ubuhanuzi bwo muri Bibiliya. Icya gatatu mbwira abantu
ni kimwe rwose bacyumve. Nta leta nimwe ishobora kwishimira ko abaturage bayo bababara. Iyo sinyizi bya biteye n'agahinda. Urwego rw'igihugu rw'imiyoborere mu Rwanda RGB rutangaza yuko ifungwa ry'insengero zimwe na zimwe hirya no hino mu gihugu ryaturutse ku gikorwa cyo kugenzura iyubahirizwa ry'amategeko n'amabwiriza agenga imiryango ishingiye ku myemerere. RGB ivuga yuko insengero n'imisigiti bitubahirije ibiteganywa n'itegeko ndetse n'amabwiriza agenga imiryango ishyigikiye ku myemerere bihita bihagarikwa. Uko itorero rimeze yagendagamo ubuyobozi bw'amatorero n'amadini. Ikindi gikomeye cyiza wenda nuko ubaho turi amatorero menshi dushingiye kuri iri tegeko ryahinduye muri 2018 amatorero akora hari ibyo yujuje. Kuba wenda haba harimo icyuho tugasanga atabyujuje neza nicyo bazadukorera muri iki gihe cy'isuzuma. Bimwe mu bishingirwaho muri iri genzura harimo kureba ku rusengero rufite ibyangombwa byiyandikwa bitangwa na RGB, icyemezo cy'imikoranire n'akarere mu gihe hafunguwe ishami, kureba niba inyubako y'urusengero yujuje ibisabwa cyangwa se biteganywa n'amategeko agengwa n'imiturire y'aho urusengero ruherereye, no kureba ko abayobozi bafite impamyabumenyi cyangwa se impamyabushobozi mu by'iyobokamana, haba ku rwego rw'uhagarariye umuryango no ku rwego rw'umuryango ufite izindi rukuriye. Insengero zikabaka 5,600 nizo zimaze gufungwa hirya no hino mu gihugu. Mu karere ka Musanze izirenga 185 zimaze gufungwa biturutse kuri ubwo bugenzuzi bwari bumaze gukorwa. Ariko nta na leta nimwe nayo yakwishimira ko abaturage bayo baba manipulated n'abantu rimwe na rimwe ubwabo utamenye. Uyu munsi wa none abajya kwa Gitwaza naba nzi ko urwego Gitwaza afite na understanding ya Gitwaza, sibyo? Niyo mpamvu mbasaba kugira ngo banze barebe ibiri hano ku musozi w'amasengesho. Banza rwokaye. Ndakuntu rwaba rutubugaye. Oya. Habaye nizo muri gahanga abantu kicyo bazikozemo. Nebo giporoso z'urugaye cyica hafi z'urugaye. Akwaze rwaba rwa muvare. Rwa rutayisere ruhari. Uwo urakora? Rwa ntwana rutayisere. Amakuru mfite. Aje gutya gahinguka hari. Aramenye neza. Yabwiye ngo izo nsengero ni inganda. Hakinde perezida we. Na mas perezida we Rwanda rwabaye rwarundi rubuza abantu freedoms abantu kwida ntabwo binyagambura barabuza church barabuza makanisa amadini kubaho uko ashatse bikaba ikibazo ariko ntabwo aricyo bareba nta nubwo bisa n'ibyabo nabanje kuvuga byabafite uko bameze kuko byo bihari kubera izindi mpamvu ndetse muri ibyo bihugu bafite n'ikibarinda ingaruka mbi muri ako kajagari ariko wowe ntacyo ufite kandi barabizi ko ntacyo ufite no kuvuga ngo ubwo udafite ikikurinda ka kajagari bagushyize nako kajagari nta nicyo kakuzanira inewe ntacyo kaguha. Niho nabarije ngo ari kubundi ayo makiriza ya 700 mwagiye gufunga hakorerwamo iki? Hatangirwamo amazi. Nicyo nabarije ngo ni za boreholes ziraho ni iki? Ni amaduka, ni amafactory afite icyo akora, ni inganda ashwe. Ntacyo biguha ariko ugomba kuba ubifite. Nta nubwo ufite ikikurinda ingaruka mbi zabyo ariko isi igomba kukubwira ngo ariko komeza ubifite nujya kubihungabanya turavuga ko nta burenganzira abantu baho ngaho bagira. Rero ako kajagari kaba ahantu h'ubwoko bubiri navuze kaba mu bakire bitagize icyo bibatwara ndetse barenzwe bageraho bakavuga bati ariko dushigaje gukora iki ibintu byose ko twabigezeho hari za tekinoloji ko dufite izihambaye tubikomeza dutera imbere ibyo turabifite ibindi bageraho bakarengwa bakabwira n'abantu bati nimuge no mu bindi.
ni mugende mu bindi mwikorere ibyo mushaka ariyo nayo ngiye kuvuga ndabitinye kuko ntashaka kumvikana nabi bararengwa baka arangiza bakabwira abantu badasanzwe ba bagirana bashakana bati nibyo nabyo nimukomeze niho kuvuga ngo dushigaje iki ibintu byose ko twabigezeho ko twabikoze ni ibi byo tubisigiye iki barangiza rimwe na rimwe yewe dore ikintu rero nabonaga nibyo yego izo nsengero zishaka kuba zidafite ama sound proof cyangwa hakaba n'izindi zije gutyo gusa wenda zitaranditswe muri RDB ariko isubizo cyiza kizima nge sinumvaga ari ukuzifunga ahubwo ni kugira gute bagafasha abo bapasitoro bashobora kuba bakora amakosa akaba ari bo bahana arewe uyu munsi gitifu umurenge yakoze amakosa baramubara wari wumva bafunze umurenge cyangwa wari wumva bafunze umurenge cyangwa bafunga gitifu ariko reka nkwibarize bafunga ibituzuye bafunga umuntu wakoze amakosa nk'ubu ndaje guherekeje wakoze amakosa bamutamo wakajwiga umupasiteri nta muntu nta dini ryafunzwe ryose yego kandi urebye uko amadini angana aho dutuye ni menshi araruta n'amashuri yes kuba umuntu adashobora gutanga amasakramento hari aha hafunze hari ahadafunze nabyo no gutanga serivisi itanoze ngira ngo niba hari abagize ibibazo mu by'ukuri ku byo bemera banakora kubera yuko inzu kanaka y'isengero yari ifunze umuyobozi we w'idini akaba atarashoboye kuvugana n'urusengero byegeranye rwabo akaba atarashoboye kuza kumuhera isakaramento aho ari ubwo mu by'ukuri ubwabyo haba harimo ikibazo cy'imikorere ariko twumve ikintu gikomeye ntabwo kuba ufite uburenganzira bwo kubona isakaramento biguha uburenganzira bwo kuribonera hadakwiye kibagiye noneho mu bintu byanakaze none mbikubwije neza reka nkwereke sinda ubutayi gusa na bya byumba by'amasengesho noneho none bya byumba by'amasengesho uvuga bibera mu ngo z'abantu bagasenga bya byumba by'amasengesho reka nkwereke bwa buvumo basaseka ngo ni muri gabanye filiti ibi bintu na hantu heza reka nkwereke ibi bintu by'isengera ejo ubundi hari wambwiye nabi yiko nyine uwiteka imana njye bampagaze ibi bintu by'isengero ibi bintu by'isengero kuko nahoze mbona byateje kamba ya akaduruvayo akaduruvayo oya ni habeho gufunga insengero ariko bazifunge koko dore ikintu cya mbere habanje gukorwa iki amasuzuma bibwira ko amasuzuma atakozwe buretse gatoya hakozwe amasuzuma habakugira inama abanyiri insengero ndabyemera ko hari zidafite amasound proof zisakuriza abantu zimena abantu imitwe harimo n'abakeneye kwiruhukira rajo bu nahoze mbona yusita kayita savuga ngo nk'ubu ngo dutangiye kugira indege nyinshi ngo umupilote asabwa kuryama amasaha 8 na n'ikintu na kimwe kigize gute gituma adasinzira ndabyemera rwose madamu Yusita Kayitesi nanjye ubwanjye mvuye hano muri aka kazi arakangi sinshaka ibintu bisakuriza niyo mpamvu njya gushaka niyo mpamvu njya gushaka ahantu ho gutura njya kureba hahantu hitaruye se insengero urusange se ushaka kuba pasiteri aza akahera mu nzu ye akakuzamurira iruhande zafunzwe nta makiriza iyo arimo muri iri tegeko isaba ko igomba kuba ifite uburyo bufata amajwi gufata amajwi reka tunabyite ukundi gufata amajwi ni ukurinda abantu urusaku ari abarimo imbere hari urwego kandi abantu babyumve ni uko abagore benshi mubona bazana abana babahetse ruriya rusaku rusohoka rukajya kubyutsa umuturanyi uri muri metero zingahe cyangwa rimwe na rimwe uri mu kilometre rwa ruhinja turimo kurera mu rusengero urwo rusaku bw'ayo matwi yarwo kuko azarubasha tubitekerezeho tuvuge ngo ese ubundi abari mu rusengero rurenga rugasakuriza hanze bo bari bazima hariho amabwiriza avuga ibipimo by'urusaku rwemewe imbere n'urusaku rwemewe uvuye mu rusengero imwe ari n'urusaku rutuma abantu badashobora kugira ibibazo by'ubuzima byumvikane ko umuntu
asabwa kwamajwi ye atarenga yego harabo bisaba kubaka nkuko iyi studio yubatse bitewe naho rusengero ruri bitewe n'amabwiriza arebana n'imyubakire yaho bari hari nabo bisaba kugabanya imfata amajwi zabo kugabanya uburyo ingoma zabo zivuga kuko ntago zivuze rega ubundi ushatse kuyivugiriza ku murishyo muto wabikora cyo ni kimwe icyakabiri hagomba kuba hari umurinda nkuba tubyite muri rusange ibintu bituma abantu batahungabana haramutse hari igiteye icyagatatu gikomeye hagomba kuba hari ubwiherero buhagije kugira ngo abantu bangana gutyo rujya n'uruza batanandurira ubwiherero buhagije n'isuku ihagije batanahandurira n'ibindi bikeya bigenda byiyongera kuri ibyo bijyanye n'ubwiza bijyanye n'isuku ibinyamakuru bitandukanye mu Rwanda byaba iby'amajwi n'amashusho ariko tudasize n'ibyo kuri internet byose birandika inkuru zerekeranye n'ifungwa ry'insengero mu Rwanda ikinyamakuru nyarwanda.com cyandikira mu Rwanda cyanditse inkuru kihe umutwe ugira uti turasengera he insengero zikomeye wasengeramo Kigali mu gihe zirenga 5000 zafunzwe mu Rwanda arumva ntabwo ari ibyo bibaye bateye inkunga bateye inkunga nde kuko ibya bintu bigizwe n'abantu rusange ahubwo icyo kintu cyo kirakika bicyo umuntu icyo kintu cyo RGB irakireba ko abakristo benshi uyu munsi bararize barihanagura barikubita abagenda baburwirungu baraho ngaho umugore agatwara amafaranga yo mu rugo bari kurya uwo munsi cyangwa umugabo akayatwara ngo agiye kuyatura Imana mu kiriziki nta mugabo yatwara cyangwa se he nta mugabo ariko nta mugabo ujya upfa kuyatura umugore agakenyura ku gikwembe uri kumva abadamu bagira impuhwe bagira impuhwe RGB ibi bintu ni mwebwe bireba wenda n'izindi nzego mu bishinzwe icyo kintu nacyo mugitekerezeho ko byose babirebyeho mbese mu gitekerezo kuko ni ikintu cyitwa maturo ikintu babanza gukora ni ikintu cyitwa maturo kizengereje abatu abakristo oya ku mudu ntago umuntu atura ku gahato sinaje anga nka kubwira itoro rimwe rigeze kubwira abantu ngo nta giceri cyemewe oya ni gutura ku magurete ya 500 kuzamura basabye abantu batuye ibice ngo mane ngo abantu ngo batenge ibice ngo bivuga nk'utunyoni twa mu gitondo iri jambo ryangomye mu mutwe ntago nzaryebaye none ubutabazane nyine baba kucanzama akantu ubutakazane note nyine bigatubuka ese uwo mugabarangwa byatubuka bikagenda gute umukristo uwo mukristo izo note arazihora barangwa byatubuka bikagenda gute nkagura vewiti nkubaka inzu igeretse gatandatu umwana wanjye akiga Washington dore uko bigenda nuko bimeze abapastoro bakibagirwa n'urugero ajya kubagirwa kubaka rwa rusengero neza nkuko amategeko y'u Rwanda bisaba bakibagirwa gushaka umupasiteri wa byiza ufite impamyabumenyi muza kurya neza kwambara neza hari umukristo uza kandagira n'igitsi hariya akabona n'urugero ngiye gutanga urugero rw'umupasiteri runaka wenda aba batwigire muri Congo we for instance ngiye ndi pasiteri uri kumva ngiye ndi pasiteri tawo ni pasiteri sudi ni pasiteri tukabona imodoka n'urugero apotere gitwaza agendamo for instance akara pasiteri bakoze uri kumva narabe imodoka gitwaza agendamo kaita mbaza sode ngo arye burabwoko nubuye uri kumva akambwa ngo ni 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 okay ubwo nange nkahita nyishaka ejo mu gitondo nkagira nte kayigura nkajya kuzayishaka ute nkajya kuyigura uzayishaka ute none bavuga ko se wenda abana bagitwaza abayeho bote ni urugero ndi gutanga mutumva yuko natatse gitwaza ntacyo dupfa rwose ura mugabo ndamwemera cyane yego uri ku hotel nero bumva ngabana batewo baba muri Finland cyangwa se wenda baba Toronto cyangwa se wenda baba Japo birashoboka ashaka abana bajya kwiga nk'ahanjye biga ashaka yuko noneho nanjye ndibuze kujya kubanagayo abaturage abakiri turabakira ku tunambwene na Kandoye ubuhanuzi buri mu buyobe kuri kino gihe ubona gute ubuhanuzi bugamije ubucuruzi ubuhanuzi bugamije ubushukanyi ndumva twarigeze gukoraho n'ibiganiro bitandukanye mu itangazamakuru dukora inkuru zitandukanye hari abantu benshi twaganiraga babireberamo neza kandi tuba babagamiye bavuga ati birakwiye ko inzego z'umutekano polisi RIB batanye gukurikirana abavugabutumwa si we yahoze avuga ukuntu bagenzura content bagenzura ibyo abavugabutumwa bavuga
sinibaza ko aramvuga tugari batanga statement of belief ye avuye ati twebwe tuzanye itorero rikora ibitangaza abantu bakabona amafaranga ntawe urabitangaza ntawe uravuga ngo tuzanye ibitwe itorero ryacu rizanye kuvura indwara z'umubiri cyangwa zo mu mutwe abarabitangaza byose babihimba ari uko bamaze kubona abayoboke hafi aho ngaho kugira ngo bafatire muri bwa bushobozi buke bwa buri myumvira yabo mu byukuri rero ngeka ko kuvuga ngo abaturage abakristo bagiye kwicara basenge babone ibitangaza se hari bingahe Yesu niwe ugize kubabwira ati niba mwakwaga ibitangaza mwabwo umusungu w'imuke uje kutura hariya ntawe urabishobora ibitangaza biri hari nibihe ibitangaza bihari n'ukuvuga ngo umuntu yagiye yakize gukira indwara bisaba ko umuntu ajya gutonda umurongo ajya gusegera hadashoboka nkeka rero mu by'ukuri ko abanyarwanda nabakwiye guhindura imyumvire kandi ibingibi nabyo nibyo byagarutse bijya mu bayobozi bo mu nzego z'ibanze ukimbwira ngo ngiye niba mbaye minister nari minister bagenzi banjye bayobota ni mama mbaye tujye bugona ba minister bangwa baba mu bihome kubera iki gushaka indonke niba nifite anti wibera mu bubirigi akambwira ngo tebakana akawe kazane kijya hano urumva ntumenye amakuru ukagira ngo ni nanjye nasaruye gutya mu baturage muri za bitugu kwaha banze baza amakuru bishaka kubonga mugenzi ibintu by'amaturo insengero ariko kereza insengero basenge ariko baragendera bagendera ku muco ahubwo ibintu hari ibintu by'amana basenga nubwo mvuga ibyo bintu basenga gutya ibikize hari ibintu basenga ngewe nkavuga nti ibintu basenga ibintu basenga cyangwa imigenzo bakora byose birajyanjanye ubundi kuvuga ko urusengero rwafunzwe nta nkuru irimo na cyane yuko izirenga 500 zimaze gufungwa mu Rwanda ahubwo benshi bafite amatsiko yo kumenya insengero zitarafungwa kugira ngo bazisengeremo nyuma yo kwitaba telefone nyinshi zimbaza amakuru y'insengero naba nzi basengeramo natekereje inkuru nako ntabwo ari nge wayitekereje ahubwo iki kinyamakuru nicyo cyatekereje inkuru nyuma yo guhamagarwa n'abantu benshi kumenya aya makuru ntabwo byari byoroshye kuko hari abapasiteri wahamagaraga nako iki kinyamakuru cyahamagaraga babona ko ari umunyamakuru bashaka telefone bakayiriye urwara ntabwo wabarenganye kuko muri iyi minsi imitima ya benshi muri bo irahagaze abandi rimira dihango bumbu mu banyamadini baganiriye n'ikinyamakuru nyarwanda bavuze ko basuye n'inzego zishinzwe igenzura batangarizwa ko bakomeza gusenga ariko basabwa kugira ibyo bakosora biciye mu byo baburaga birimo nk'umurinda nkuba gukora neza soundproof ndetse n'ibindi abakristo bafungiwe insengero batangiye kujya gusengera mu zindi nsengero zitarafungwa ariko nkibaza niba ari umuyisilamu yajya gusengera mu rw'abakristo hanyuma se niba ari umukristo yajya gusengera mu rw'abayisilamu i Kigali hafunzwe hanini insengero nshya z'amashami zari zikiyubaka ariko inyinshi muzima zigiye ntabwo zafunzwe gusa hari nka kiliziya yafunzwe yari imaze imyaka myinshi nanjye ndatunguwe kiliziya gatolika zimwe mu nsengero z'amatorero akomeye y'abanyamwuka nazo zarafunzwe navugamo nk'urusengero rwa ADPR Gihogwe n'itorero umuriro wa Pentecote mu Rwanda ntabwo ryafunzwe kubera inyubako ahubwo ryazize impamvu zifitanye isano n'imiyoborere yaryo yanenzwe na RGB mu byo RGB yagende yifungira itorero harimo gucamo ibice no kubiba amacakubiri n'amakimbirane by'urudaca mu bakristo bagize iri torero ku buryo bibabuza umudendezo n'ituze kuba zimwe mu nyigisho z'itorero ziyobya abaturage zikabakangurira kutitabira zimwe muri gahunda z'iterambere ku buryo bugira ingaruka mbi ku bitoro ridafite zimwe mu nzego ziteganywa n'amategeko bityo amategeko akaba atubahirizwa muri iri torero ndetse n'ubuyobozi bukaba bwaracitsemo ibice kuba ubuyobozi bw'itorero butujuje ibisabwa biteganywa n'itegeko rigenga imiryango ishingiye ku myemerere ku bitoro hari bimwe rigenderaho mu mategeko ngengamikorere bidateganijwe mu mategeko shingiro itangazo rya RGB ryo kuwa kane tariki ya mbere Kanama 2024 rivuga yuko hari kugenzurwa iyubahirizwa ry'amategeko n'amabwiriza agenga imiryango ishingiye ku myemerere ni gahunda kandi iri gukorwa na RGB ku bufatanye n'izindi nzego za leta amakuru avuga ko mu mujyi wa Kigali hamaze gufungwa insengero 786 mu gihe mu ntara y'uburasirazuba ari ifite insengero nyinshi cyane zafunzwe zigera ku 240 mu nsengero 3736 zagenzuwe iyi mibare ishobora kwiyongera kuko iyi ntara ibarizwamo insengero 454
bivuze ko insengero 418 zitari zakagenzurwa ubwo iyi mibare yatangazwaga. Mu ntara y'Amajyepfo hafunzwe insengero 582, mu ntara y'Amajyaruguru hafungwe insengero 1,256, inyinshi zikaba ziri mu karere ka Gicumbi aho gafitemo 318. Intara y'Uburengerazuba hamaze gufungwa insengero 1,396, mu gihe intara ifite insengero zirenga 3,000. Si insengero gusa zafunzwe, ahubwo n'ubuvumo bwose bwarafunzwe. Nk'uko imibare ibyerekana, insengero zafunzwe ziganjemo izo mu ntara. Abakristo bamwe na bamwe bashobora guhura n'ikibazo cyo kubura aho basengera mu buryo bwegereye.